Fidele Gakire yaza nkuko barusesa bagina bazanye yarashimuswe yara baramuteruye ariko nyine kibazo kibazwa aho ngaho bamukuye muri America FBI itareba cyangwa se baramusindishije bamuteye rushinge yageze mu Rwanda gute niyo kintu wari wese ubu ngo bari kwibazaho kugira ngo agere mu mageragere harawe yaturutse yageze yageturutse muri mageragere ageze yageze mageragere aturutse hehe byagenze bite gusa none turagaruka ku ibi bintu tureba cyane ukuntu abantu bagomba ahanini kubavijira no kwirinda cyane kuko cyane cyane burya ngiye hanaha ngiye kureba uyu n'uyu gutya na gutya gutya na gutya dufite experience nyinshi cyane tutagomba kwirengagiza ariko icyo turi kwibazaho cyane uyu munsi ni uburyo yageze ahanga kandi byanze bikunze bigomba kuzamenyekana ikintu gitangaje cyane mu idosiye ya Gakire gitangaje cyane ni ukubona babaza uriya muvugizi wa RCS uriya bita Wera Peri uriya Wera Peri wari directrice wa gereza ya Nyarugenge hariya ndako wari directrice ya gereza ya Kimironko mu bihe byashize ubu ni umuvugizi wa ni ikintu kibazwaho cyane kubera icyo atsinda urukiko rwamugejeje hariya kuko kugira ngo ugezwe muri gereza nkuru kugira ngo ugezwe muri centrale hari procedure y'ubugenzacyaha ubushinjacyaha n'urukiko ntabwo ubundi uterurwa cyakora hari umuntu nzimwe hari umuntu nzi waturutse muri Amerika nawe kuri wenda tuzageraho tuzafata igihe tuzamuganiraho nawe waturutse muri Amerika arazanwa ashyirwa muri iriya gereza amubwira ko azaburana igihe mperukira mu mena bomeruka ataraburana nabwo yarajemo gutyo akagumamo gutyo agumya sawa okay ibyo ngibyo nibyo ariko nanone hakongera kwibazwa ese uriya Fidele Gakire yageze mu Rwanda nkuko Paul Rusesabagina yagezemo ibyo byose turagenda tubigarukaho tureba yageze mu Rwanda nkuko Rusesabagina yagezemo nkuko Deo Mushayidi yageze mu Rwanda nawe murabizi ko Deo Mushayidi yageze mu Rwanda yagezemo se nkuko hari ba Sankara hari Mushayidi hari Paul Rusesabagina nabandi bagiye baza hari nundi niba ari ntamabyariro harya ntamabyariro wowe ntago yaturutse sinzi igihugu nawe ngo yaturutsemo nawe ngo agira niba yarageze mu Rwanda wasinzire sinibuka n'abantu babimbwiraga gutyo buturo nanwe commente nicyo ziba zimaze ariko ikiri kwibazwaho ubu ngubu cyangwa se turi kugenda dusubiza aba bagiye batubaza bati koko Fidele Gakire araho ngaho mu gihugu cyangwa se afungiye muri gereza Nyarugenge nkuko bavuga gusa biba ni amahire kuko niba koko ari muri ikintu kibi nuko yaba ari kugumya gushakishwa akaburirwa irengero ariko niba bemera ko bamufite ho kugira ujya impaka ngo ari hehe hari hehe nyine igihe cyose icyo yaba cyose ubwo bamufite mu biganza byabo ahubwo icyo turi kwibaza ubu ngubu ni ukwibaza uburyo yageze mu ibyo biganza byabo hari abantu twagiye tuganira buri nagiye nyura ku bantu benshi bari inshuti za Gakire ndetse z'akadasohoka hari ibyo twagiye nagiye numva bike bikenda tuzagenda tugarukaho wende uyu munsi na analyse zanjye ariko utarashaka kugira ngo nzaganire nabo wende imbona mubone twumveho ko igihe yagereye mu Rwanda bari babizi ariko ikinzigenzi kugeza iyi saha nuko Gakire ari muri gereza ya Nyarugenge nuko Gakire ahari nkuko twabyumvise bivugwa na Wera Peri ewe kuvuga ngo ibindi kuba wavuga ngo ntawe hari cyase bimeze gute ikizima nuko babyemeza reka tuzarebe dutomboye na n'iyi saha baba bari kuvuga yuko na nta muhanga kasiye nawe ahari uko yaba ari kose nawe kuko bamaze iminsi dutombe bavuga ngo nawe hatarahari dutombe bavuga ngo na ba Rusango barahari bimeze gutya na gutya ba James ba Dominique Shyirambere n'abandi urumva rero ko muri rusange kuba hari ibyo ngibyo ndumva atari ibintu twakwirwa tugira gute twakwirwa tudutaho gusa ariko nanone ikindi kintu yigira ni ukuntu umuntu inzego z'ubutasi za FBI za kizanzego z'ubutasi za Amerika ni gute bazishobora kuzishimuta n'umuntu niba wamushyira mu igunira bagapakira indege niba wamushyira mu ibag niba bakoresha ubushukanyi niba byagenda gute ariko bakamukura kuriya ubundi Gakire yageze muri Amerika gute yarahari gute mu buryo bumeze buti ese Gakire na wenda yagiye muri Amerika akajya agenda agaruka mu Rwanda nabyo wenda haragiye dushobora kubyibazaho kuko hari benshi nanone bagenda bakagaruka akaba ya bumva koko ko hari ariko icyo mperuka nzi neza mperuka kumva nuko Gakire hari yari yaragiye ngiye muri Amerika agiye kuri passport hari y'u Rwanda niko mbikeka cyangwa se ibindi yaragiye gukora nuko nguko rero ndumva turi bugaruke ku ibyo bintu cyane tunanasubiza cyane abagiye batubaza bati Gakire bimeze bite araho ngaho siko nkuko babivuga bakunzi bacu bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda
twongere tubasuhuze aho muri hose abari mu Rwanda, twongere tubashimire uburyo mukurikira ibiganiro byacu, twongere tubasabe gukora sabone subscribe ndetse n'ibiganiro byacu mugende mubitanga muhe n'abandi bagende bakurikira. Gira ngo rero ahangaha hano turibanda cyane ku kiganiro ni ku muntu umwe, nubwo tugenda tugarukana none gake ku isi mutwa ry'abandi bantu cyangwa se tunanibaza impamvu ibi bintu bigenda biba, ugasanga umuntu ashobora kuba afitwe n'inzego z'igihugu akabikwa agatangazwa agatabazwa akagira gute, bakazamugaragaza bamufasha bamujugunye nk'iriya ku musozi runaka cyangwa se kumva ngo arafunze kubera impamvu izi n'izi cyangwa se bimeze gutya na gutya. Urugero, twamaze imyaka hafi itatu dutabara izo bitaga Matuja Forodisi, n'ubu waje kongera kuburirwa irengero, ntiwavuga ko hari ikintu twagira tubivuga cyasama kikamira abantu mu Rwanda, kandi tuzi dosiye ya Matuja uko yari imeze, nawe yagiye abyivugira isi yose irayizi, si njye wiyizi gusa, ibyo ari byose wasanga n'ubu ngubu bamufite bamubitse nabaho ngaho, abantu birirwa bataka kanakarihehe. Kandi twongeye tubabwire yuko ibi bintu byo kwicecekera. Ririya jambo rurya Uwera Peri. Uwera Peri uriya mudamu ni umuvugizi wa RCS mu Rwanda, ni ijambo rikomeye cyane mu rwego rwa politiki dushobora kurebera muri angle ikomeye yerekana ko harimo ikintu cyo guhishira uburyo kana uriya Fidel Gakire yaba yarageze muri gereza. Kuko muri gereza ari procedure umuntu agomba kugeramo, uburyo agomba kugeramo. Hari uburyo agomba, ntago ashobora kugera mu rwego muri gereza urwego rw'ubugenzacyaha rutabizi, kubera ko n'ubu ngubu banagiyemo deja atero agashyirwa muri gereza, byaba ari ibintu yabafunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Gereza rero y'ubu ngubu aho u Rwanda rugeze bitandukanye na kwa kundi ko muri za inkotanyi zigifata ubutegetsi, kiriya gihe byo baragufataga bakushyira aho bashaka gufungira aho bashaka, ariko ubu ngubu ni procedure n'amategeko. Nuvuga ko niba rero nkuko ari kubivuga ari cyo yatangaje ngo ari kuregwa ngo inyandiko mpimbano. Inyandiko mpimbano rero ntekereza ko atari n'icyaha wakwita ko ari icyaha gikomeye, ngo ntago wakita icyaha giteye ubwoba ku buryo yaba yaramaranywe kiriya gihe cyose abantu bamaze bari gutaka ngo babuze Fidel Gakire, ngo ni iki gishobora gutuma adatangarizwa inshuti n'abavandimwe, n'iki n'abari kumushakisha bose, ni igiki mumbwira icyo kintu, ni igiki? Ni ukugira ngo se bahishire wenda n'amabanga akomeye kugira ngo bafate ababa bari gukorana ibyo ngibyo. Niba Rusesa Bagina yarafashwe kandi hari abari bari mu madosiye amwe, yamara gufatwa bakamwerekana bati dore nguyu Paul Rusesa Bagina, niba Sankara yarafashwe nabo bati dore nubwo habanje guca amakana ariko bati dore Sankara nguyu, niba hari abenshi umuntu agenda yasinze mu muhanda yamara gusinda polisi ikamufata, bamara kumufata akamushyira ati dore twafashe umuntu wasinze yatwaye imodoka yasinze, pourquoi pas umuntu abantu birwa bavuga kugeza ubwo biba confirmed ko umuntu yashimuzwe, kubera iki umuntu adafatwa akandagezwa magerageze? No kuvuga ngo kugira amageragere hari iminsi, niba wafatiwe en flagrant deli cyangwa se mu cyuho hari iminsi, hari amasaha 48 iyo wafatiwe mu cyuho ugomba kuba wageze mu bugenzacyaha, mu bushinjacyaha. Ubugenzacyaha bukumarana amasaha 48, ubushinjacyaha bukakumarana 48, rugakuregera urukiko rukazasoma urubanza rukazanywa. Ari byo babaza kuri Uwera Peri bati uruki yazanywe mageragere, azanyweyo n'uruhe rukiko. Mwumvise uko gusubiza ajya guca gosha droite. Biya guca gosha droite mu gihugu gifite inzego, hari cyase urwo rukiko rwaba rwarakoze kuba rwaramukatiye iminsi 30 kugira ngo ajye mageragere, kubera iki atavuga ati ni urukiko runuru rwisumbuye rwa Nyarugenge rwibanze runuru, aka kavuga ngo ni rumwe mu rukiko rwo mu Rwanda. Bishatse kuvuga ko rero binashoboka yuko ashobora no kugenda akaba arimo ari mageragere uswati atanarimo. Kubera iki? Kubera wenda kwanga kuvuga ati yamaze igihe kirekire ari muri burigade cyanyuranyije n'amategeko, yafashwe mu buryo bumeze gute na gute, ariko akabikora wenda avuga ati hubahirijwe procedure ibi bari magerage gusa. Ariko ikizima nuko Fidel Gakire afite ukuri kwe ku byamubayeho, hari ukuri kwe ku buryo afunzwe, hari ukuri kwe ku buryo yafashwe nuko yageze mu Rwanda. Ahubwo icyo ngicyo nicyo tugiye kugira gute kureba gusa, ariko icyo tutari kure yacyo cyangwa se tuduha twavuga ko nubwo twavuga ngo tugihagazeho yiguho ko tugihagazeho kubera ko bakivuga
mwongere mbwira abanyarwanda cyangwa se umuntu wari wese unambaza icyo ngicyo nta muntu wakagombye kurwanya yuko Fidel Gakira adafitwe na leta y'u Rwanda kubera ko babyiyemerera ahubwo twagombye kubaza icyari kuzira uko niba ari icyari kuzira cyangwa se na procedure zakoreshejwe n'uburyo yavuye iyo ngiyo kandi uko yavuye iyo ngiyo byanze bikunze hari abantu babizi abantu babizi ro nkeka ko bashobora babizi ibyo ari byo byose ziranzego z'ubutasi za Amerika zigomba kuba zibizi kuko ntabwo Amerika ari nk'u Rwanda ntabwo Amerika ari nk'ibihugu bya Afurika nawe nubwo Amerika ari nk'ibi bihugu bya ntuza bya kuko buriya uzarena rusesa bagina ajya kuza byiswe ishimutwa ko bamukuye ku butaka bwa Amerika byiswe ishimutwa ko bamukuye ku butaka bwa Amerika ariko nanone biba ntibamuteruye direct ku butaka bwa Amerika habaye icyo bita ku attraction kumubeshya beshya kumushyeshya beshya mpaka bamugushije Dubai mpaka bamugejeje mu Rwanda pya bamugejeje muri gereza yo mu Rwanda iki kintu rero nicyo kintu cyaba ari ikibazo nanone natekereza ko haba harabayeho ikintu twakwita nko kwira se niba nabyita se twabyita kwirara cyangwa twakwita kwizera kubera ko wenda nkagakire nk'urugero uburyo ntekereza yaba ashobora gufatwamo ashobora kuva muri Amerika wenda nk'urugero kuko muri Amerika ntago bahagukura ku ngufu ashobora kuva muri Amerika wenda ari nk'umuntu akurikiye cyangwa se akavuga ati ntembere muri Afurika kuko niba atarari muri Amerika ku buryo bw'ubuhunzi cyangwa se yumva nta n'ikibazo ibyo yaba arimo nta kibazo byabimuteye yagera muri Amerika bigakomeza gukuru yo shene gutya nk'uko bahamagaye rusesa bagina mpaka no mu Rwanda tiba akabageze mu Rwanda nk'ubwo buryo kimwe nuko ashobora no kuza mu Rwanda nk'uko wenda niba nafite passport niba atarari impunzi yagera mu Rwanda bitewe wenda nuko nabyo wenda nabyo dushobora kubigira integanyo kandi ari kimwe kizavamo byanze bikunze mukuri mu byo turi kuvuga simbiza ariko nige ni nko niko ngiye ndi kubitekereza kuko ahanini hari imitekerereze y'abanyarwanda ashobora kuvuga ati nagiye use nshobora kujyaho nta kibazo bitewe n'uburyo wenda avuga ati hari abantu bantu baho bari kumbwira bati turwanira nta n'ikibazo kinari n'iki yagera mu Rwanda bati nubwo waragize gutya ariko ari ibintu wagiyemo biriya bintu n'ibiki mungira ngo murabizi Gakire niba mubyibuka neza ari mu Rwanda hari ikintu yigeze gukora nabyo tutakwita ko ari ikintu kiriya kintu ntabwo ngifata nk'ari ikintu gikomeye kuko yari yanditse mu kinyamakuru cye niba yari yanditse ngo yari yanditse ku bintu biranga abadiktateri cyangwa se abanyagitugu muri bya bintu biranga abanyagitugu rero kurabona iyo dukoze ibiganiro nka gutya ufata ushiraho kavu ushobora gushyiraho kava utanitaye ku muntu cyangwa se ushyizeho kava wenda kava da tradition wenda bavuga ati nshyizeho uyu muntu bashobora kuza kureba bati ingiye gutya na gutya wenda utagamije no kumuvugaho ariko birangira Gakire muri baba dictateur nawe yashyizemo ibibaranga 10 hajemo ni foto ya Kagame muri kava y'ibyo yarari ya ntoza ya y'ikiganiro cye nibuka neza niba nibuka ni umuntu wane kimisagara ni nyakabanda watereye hejuru ngo agombye ngo gusaba imbabazi n'ibiki wari uhatuye icyo gihe niba ari nde niba yari umunyamakuru niba ari ikigwa ngwenda tuzongera tubigarukeho neza aribo Gakire nyine byarangiye yoroheje ubuzima atereka nsaba imbabazi koko aza gusaba imbabazi ariko imbabazi zari zishingiye ku ibyo ngibyo bo Gakire nibuka neza ndumva yabarabaga icyo gihe akiri no mu Rwanda yabaga mu ishyaka ndumva ari rya Parti Liberale ni PL kandi hari ndumva yari ari mu maposta atari abamambura basanzwe ariko yari muri Parti Liberale ndumva yari arimo bo Gakire rero biza kugera muri za bibiri biza kugera mu bihe byashize aribwo abantu bakomeje kugenda rero batangaza cyane babaza bati Gakire ari hehe Gakire waje kuburirwa irengero byagenze bite se yashimutiwe muri Amerika azanwe mu Rwanda nibyo rero natangiye mbabwira ahanini babwira nti ari abantu nagerageje kuvugana nabo ibyo ari byo byose iyo aba yaraje mu buryo bugize wenda mu buryo ashobora kuba ari umuntu urambye hano cyangwa se wamaze igihe byanze bikunze bari kugenda bagira utuntu bamenya duke duke koko bimeze gute ariko mbega na benshi nabo hari nuwo nabajije ababitona atavuga byagenze gute igihe kimaze gute ariko icyo ahangaha tugarukaho cyane kandi tunanavuga ni ibi bintu byo kuba bafata umuntu bamara gufata umuntu bikagaragara nk'umuntu washimuzwe koko kandi nabo bagaragara ntuza umwuka werekana ko hari ikintu hari uburyo
nabo bari bashatse gusa n'abashaka gusitsa ibinganya ibimenyetso kuko nyiriba nibyo byari nitwavuga tuti niba umuntu wari wese umuntu afatwa umusinzi bikagira ngo tuzane ibyo bigeze ku kintu kereke kintu kirimo akaboko ka politike cyane nabura nibyaza gutangaza nubwo bari kumurega inyandiko mpimbano ejo bundi Fidele Gakire usanga bazanye bati bazanyemo n'ibindi byaha gasanga bazanyemo n'ibindi byaha bigeretse hejuru y'izo nyandiko mpimbano n'ibindi bikarangira bibaye ibintu bikomeye cyane none rero ndagaruka ku kindi kintu ngira ngo abantu bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wenda cyangwa se ari mu bihugu by'i Burayi batubwire muri Afurika aho wenda birashoboka kuko ni muri Afurika niko ngira ngo ibyaho byose biba ari ibintu by'igitugu gutyo cyangwa se bakikorera uko bishakiye muri Amerika umuntu ashobora kubashimutwa gute twabanje kubyumva ngo yajyanywe muri ambasade arashimutwa ajyanwa muri ambasade y'u Rwanda ndemba bwiza ukuri umuntu yarajyanywe muri ambasade y'u Rwanda yarangizwa agarwavanwa muri ambasade y'u Rwanda agaterurwayo bakamuzana bakamuriza indege amukuyeyo umuntu baramukuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakamuhamagara akabone nubwo wenda ushobora kuba sinzi muri Amerika ukuntu Amerika imeze ariko njya numva muri Amerika kujya kumva umuntu banamurasiye cyangwa se bigenda gute ariko kenshi kumva no umuntu urashundi cyangwa se bikarangiraho ngaho sinzi no muri Amerika nawe habaho iyo kuyo kuba bashimuta umuntu gusa ntekereza ko kitaba ari ikintu cyoroshye yaba ari skandale cyaba ari ikintu cyoroshye yikubiteye ibintu bya Rusesa yeretse ko n'ibintu bya Rusesa bagina ubona ko byabaye biraba Amerika iravuga ati bamushimusiye ku butaka bwa Amerika bigenda bite ariko nubwo bamushimuti Amerika ivuga ko Rusesa bagena yashimutiye ku butaka bwa Amerika ariko byabaye indirecto ntabwo byabaye direct byabaye kubanza babanze kubanza kumukurura kumukwega mpaka bamugejeje ku butaka bwa Dubai mpaka bamugejeje hano mu Rwanda nubwo nguko byabanje kugenda ariko muri Amerika kugira ngo ufate umuntu numara gufata umuntu muri Amerika umukureyo gake gake umugeze muri ambasade y'u Rwanda muri Amerika urangiza ugenda umuzane mu ndege umugeze mu Rwanda nacyo cyaba ari ikintu gikomeye cyane aho haba habaye ikintu cyishwa ishimuta hataba harabaye wenda bati tuguhamagaye muri ambasade y'Amerika mu y'u Rwanda muri Amerika wenda barakwigishije bati ugomba gutaha mu Rwanda byanze bikunze vuba byihutirwa nuramo kudatashye uzahura n'ibibazo sinzi ikintu wenda bashobora kugutera niba bashobora kugutera ikintu gishobora gutuma bakuhita ufata utwawo kazinga ugaca mu ntuza ariko ibyo ari byose nibyo navuze ngo ziranzego z'ubutasi za Amerika cyangwa se Leta ya Amerika buriya bafite map yose y'ukuntu Fidele Gakire yaba yaraje yaba yarahavuye uko byagenda kose batazifite naho inzego z'ubutasi zabo zaba zijegajeka zazagiraho iz'Uburusiya bugasigara bagashiduka bwatwaye Amerika burundu ariko tunanibutse cyane ko ni harya ni FBI ni ikintu sinzi urwego rw'ubutasi rwa Amerika bavugaga yuko u Rwanda rwagize nyine rwabavangavanze cyane cyangwa se rwaba rwarabakoresheje utuntu twinshi cyane ahangaha rero niho umuntu yareba akavuga ati ibintu by'u Rwanda wenda ntabwo byabyoroshye muri rusange ariko ukibaza iminsi ngaho icyumweru kimwe bibiri abantu bavuga bati umuntu yaburiwe irengero umuntu yaravuze bikarangiza ari muri gereza ya hehe ari muri gereza ya Nyarugenge ari mageragere afungiye mu Rwanda yaraturutse muri Amerika noneho rero tukibaza nanone tuti Fidele Gakire yari afite guverinoma abarizwamo ya guverinoma ya Thomas Nahimana guverinoma yo mu buhungiro ni gute umuntu akenshi kandi anafite n'abantu bavugana nawe nicyo kintu tugiye kwibaza iryo kosa ryabaye kuri process abanyina ryabaye kuri Sankara nawe hari ahantu ibyo byose yideprashije agiye kwideprasa wenda ku buryo kugira ngo umuntu afatwe kenshi nano mu Rwanda bibaho ngiye nkunda kubibwira abantu sinzi iyo mbibwira abantu niba mbana ndiro kubibwira abantu batari ku isi hose umuntu wese burya mugiye umunyarwanda aho ari hose umuntu uvuga ngo mugiye kubonana nawe n'ubu ngubu mwubwiza kuri abantu bambwira ngo duhure tugire gute duhurira ahangaha kumva umuntu ari Nyagatare ati ndi Nyagatare ndi iki duhura kandi nazaza gukonsirita nyuma nkareba nkavuga nti uyu nkaza gusanga wa muntu ari icyitonderwa rero mbabwiza ukuri niba ibintu byo burya umuntu bita ko ashimuta kuko abashimuta ababikora mu buryo butari bwo icyo yaba cyo cyose abakeneye kukubikira iyo mbibwira umuntu wari wese burya guhaguruka gufata urugendo cyangwa se ukajya kureba umuntu utizeye nubwo waba ukabone nubwo waba umwizeye
mwagombye kumenya yuko icyo kintu kiri mu Rwanda cyangwa kiri mu Banyarwanda. Nago ariko ndi kuri ka ya gakire ndi turi gusipoza ko abaye yaragiye nk'ahantu kuko kugeza isaha ntago tuzi neza ko ngo byagenze gute nta kintu turamenya twese turacyari muri noza turacyari muri ta mu gutatona ariko tuzi neza ku Rwanda rwo rwemera ko rumwifite yabo turi kwibaza uburyo yabarageze mu maboko y'u Rwanda urwanda ntirutangaza uburyo umuntu yageze aho ngo cyangwa ko byagenze ejo bundi bazavuga wenda bati cyangwa tunamubone n'imbere y'inkiko ariko uvuga ati ngiyewe ndo umunyarwanda nta muntu nigeze mpunga ntinigarukiye mu Rwanda mfunzwe kubera ibyaha byanjye n'ibindi n'ibindi finaloma iyo kizarangira buri gakire uzasanga ageze imbere y'inkiko wasanga ariko azaza avuga cyangwa azavuga ati narashimuzwe ariko si impamya ko ashobora kuvuga ati narashimuzwe kuko na Sankara mwabonye ko yavugaga cyane hanze ndetse Sankara we yaranashyushye cyane anakarishye cyane kuko Fidelize gakire yavuze iki nta kintu gikomeye yavuze ku buryo ari nabyo abantu banashingiraho banakorana rize zabo banavuga bati gakire uriya ntabwo ari umuntu bavuga ngo leta y'u Rwanda yashakisha cyangwa se yagira gute ariko twibutsa yuko burya leta y'u Rwanda nta muntu gikeneye umva nubwo n'umusazi ubuse ko yigenda ari mu muhanda wibonye babandi bagenda bambaye nabi kabayora nuko ari burya nugire ngo ibayora kubera ko kenshi baba ari gire bate umuntu ashobora kuza yijije mu buryo bumeze gutya na gutya mu buryo bumeze gutya ukeka wese cyangwa kukiyora ikajyana ukazamubura nuko nyine baba bazi nabo uko baje nubwo rero nta muntu wanegirije ngo uvuge ngo gakire ngo ntago ngo ari umuntu ukomeye ngo ku buryo bitagenda byaterwa n'icyo bamuzemo cyangwa se niyo na vizio ye cyangwa se nuko baba bamutekereza kuko benshi baba baganira nawe bazi ngo byagenda gutya na gutya nuko uvuga ngo rero ntago buryo umuntu ukomeye ava mu muntu ukomeye ahubwo umuntu ukomeye ashobora no kuva mu muntu uzuzuguritse ibyo ni amateka twese tuzi ubwo rero ari cyo ngaho rero twavugaga tuti yaba koko yarahagurutse gute ku ruhande rumwe kwibaza ati se yavuye iwe aho yabaga muri Amerika araza mu Rwanda atega indege arizana mu Rwanda ese yizanye mu Rwanda nta muntu abwiye kuko azaza mu Rwanda gusa ariko tugomba no gucunga cyane na makuru tuduherekanya kuko se gakire kuva yahunga nako si no guhunga kuva yajya muri Amerika ntabwo yigeze agaruka mu Rwanda ntabwo yigeze agaruka mu Rwanda wenda akaba yaragarutse muri bwa buryo bwo kuvuga ati nubundi ati ni ibisanzwe ati nta kibazo cyangwa se ati ni umwana ujya iwawe cyangwa mbega ibintu akabifata arareje nk'ibintu byoroshye ntabwo se ndagendera ati nembera udugu twa Afurika cyangwa se bigende bite nabyo bene ni ibintu byibazwaho ariko nanone ari ibintu wenda ushobora gukora bitewe n'abantu urimo n'abantu murimo tuvuge nk'umugabo agiye nko gusura wenda nk'undi mugore cyangwa se umukobwa w'inshuti ye kandi afite umugore ntabwo yabwira umugore we ngo ngiye gusura kanaka ashobora kugenda gutyo gutyo tuduru agahindukira ko wa wundi waba ari umutego rero wabona agahita amumiramirizaho ngo bikarangira kubera ko atabivuze ubwo ni uburyo bumwe wenda ari igihe bujya bushoboka ubwo tuba turi no tunaganda tunanajya inama kugira ngo akenshi nibura ujye ugira urugendo ushobora gukora cyangwa se ibyo ushobora gukora byose ujye ubwira umuntu uti ngiye aha n'aha ndaba ndi kumwe na kanaka mu gihe kinini kibigenze gutyo utambonye byamera gutya byagenze impamvu izi n'izi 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 ndumva ibyo ngibyo byaba ari byaba ari byo birushaho kuba byiza ntekereza ko ari nabwo impamvu abantu bigenda gutyo bakabura hari umunyamakuru wabuze niba ngo bamwe bamwita ngo Nare Christian hari wa munyamakuru duherwa kuvuga wabuze nawe buri yaza kuvuga ati ngiye kureba kanaka nakagira umuntu abiro komanda ariko ari abantu bavumva bari free nta kibazo ari umwana ataramenye ibintu by'uru Rwanda uko ibintu bimeze akumva ati ngiye nta kibazo mfite mu gihugu nta munyarwanda udafite ikibazo mu gihugu nk'uko byarwa guhera na kera ngiyewe babwiza ukuri na papiye yajyaga ntabwo ari kuva mu rugo atabwiye mama ngo ngiye ahantu kureba kanaka ndi bugaruka inda ya masaha ya naye naye ni ibintu uburyo ugomba kugira nibura uburyo bivuga none kuba yavuga ati ari cyo kintu turi kwibaza twavuye kuri puwima yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko umuntu yafatirwayo iyo puwe twayivuye yafatirwayo akajyanwa muri ambasade akaba yarazamwe mu Rwanda ibyo ngibyo rwose ni ibyo bintu byarabayeho akinjira ku butaka bwa akinjira ambasade ikamukurura ikamufungira muri ambasade ibyo ngibyo ntago bizayoberana byanze bikunze gusa abantu bamenya amakuru cyane cyangwa se babikurikirane barebe neza niba ibyo bintu bishobora kubaho byafitwe nk'ukuboko gukomeye cyane n'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se inzego zabo ziperereza zitabifitemo uruhare kuko umuzanye ukamuriza indege ukagira gute nabwo byaba ari sinzi niba batababifitemo uruhare cyangwa se baguteye umuti kuko nawe uzizi neza ko bagukuriye gutyo
sinzi ko uri mu gihugu ziko gifite demokarasi n'amahoro nta uri bukurase nta uri bukwice batagushyize mu iguni ngo bafunge sinzi ko bakuriza indege gutya gakiye gakiye ngo wogukomera cyangwa wirukanke cyangwa se utabaze sinzi ko aba muri Amerika muratubwira systeme za zanyu z'ubutasi ikintu bigenda icyo kintu wenda tukepure ku icyo kintu cyo kuba yafatirwa muri Amerika ahubwo icyo ngicyo ahubwo tugiharire inzego z'ubutasi za leta zunze ubumwe za Amerika inyandiko mpimbano rero bavuga afungiwe nta uramenya ngo ni inyandiko mpimbano zishingiye kuki kuko Uwera Perry ntigeze asobanura cyangwa se ngafata umwanya wenda ntaho nabonye yabisobanuye neza werekane wenda ati wenda yari afite ikinyamakuru Ishema TV afatikanyije n'abandi business ashaka kubarya amafaranga akoresha inyandiko mpimbano cyangwa se yagendeye kuri passport mpimbano nibindi bo icyo ngicyo ni ikindi ikiri nanone wenda kuba yaravuze ati ngiye ahantu hanaha ngiye mu Rwanda cyangwa se ngiye hehe ibyo byaramutse yaraje mu Rwanda byari ifatiye indege akavuga ati nje mu Rwanda ntekereza ko icyo yakigira ibanga icyo kintu tukemera ngiye ndi kuri kupoe nyinshi kandi harimo izashoboka muri cyo ashobora kukigira ibanga ntashobora kukibwira abo bafatikanyije muri iyo guverinoma yo kwa Nahimana yo kwa Padiri icyo ntiyakibabwira uti kubera icyo atakibabwira kubera ko iriya guverinoma ni guverinoma nyine iri mu buhungiro ntabwo ari guverinoma iri mu gihugu nabyo ushobora kubidutaho cyangwa se ukabigiraho ubwoba ntabwo ushobora kuza keretse uje ari uburyo mu ofisiye ntabwo minisitiri wa guverinoma yo mu buhungiro iriho leta ivuga ngo ni guverinoma legitime inyuranyije n'amategeko yapfa kwinjira mu gihugu gutyo gusa ngo aze mu buryo keretse aje mu buryo buri ofisiyeri ati ndaje ngiye gukora politike bigiye kugenda gutya ariko koko abaye ari mahamye ahamye akaza byanze bikunze byamugiraho ingaruka abaye arimo araje adubre nabyo twemere ko bishobora gushoboka ntabwo yaza ngo abwire umuntu n'importe qui ngo ngiye mu Rwanda kubera iki kubera ko avuga ati suya umuntu ujya mu Rwanda ngira ngo abanyarwanda bari hanze murabize niho tuvuganye wo hanze cyangwa se naye natwe abanyarwanda benshi benshi turikangana uriya muntu wo muri guverinoma yo mu buhungiro muzi naho Imana ukuntu baba bamuvuga muzi ukuntu Kigali muvuga muzi ukuntu ivuga iriya guverinoma yo mu buhungiro muzi naho Imana bavuga ngo wagiye kwiyamamaza bigenda gute na gute ni gute ajya mu Rwanda yajya mu Rwanda kongera hagaruka nyikongera hagaruka muvoma rero turuze zo mu Rwanda zishatse kuvuga iki muri ya guverinoma urumva rero kwikurwa uruge aramutse akoze urugendo mu Rwanda byaba ari ibintu bigomba kuba byanze bikunze ibanga riri trésorerie ni ibanga ryaba ririmo ku ruhande rwe wenda bitewe n'ikimuzanye cyangwa se n'iki bikagenda gutyo urumva rero ko icyo ngicyo nacyo ni ikintu gikomeye noneho kibaza ute se yaba yaraje noneho bikamenyekana ko yaba yaraje wenda izo nzego z'ubutasi za Amerika zikamenya ko yahageze akaba atabasha gusubira ngo akore ibyo ngibyo bakavuga bati none reka dushakisha uburyo tuvuga ko ari impamvu zitumye afungirwa hano mu Rwanda yaratashye oh no icyo nicyo ndi kwibaza cyangwa se twese turi gushakisha ariko hari ukuri kuri aho ngaho ntabwo ibyo ngibyo mbizi n'ibintu umuntu yibaza ku ibyo bintu nicyo rero narindi kuvuga aho ngaho nti kuza byo kuba yaza ofisiyero makanda ari muri guverinoma keretse aje mu buryo bwihishe cyangwa se akaza avuga ati nzongera nsubireyo mu buryo bugaragara kuko ntago ndumva bitashoboka ni nkuko wavuga ngo ndera dara abantu benshi mu mashyaka ya opposition wakumva ngo baje wenda ntekereza ko ataza mu buryo buri ofisiyeri hari amashyaka cyane cyane amashyaka yo hanze cyane cyane ko n'umuntu wamenya politiki yo mu Rwanda se bubona uwo bapfa kwemerera ko yagenda rinde we nti kenshi ntusanga rutubazo bo ubwo rero nicyo ngicyo cyangwa se tukagaruka ku kindi kintu Mushayidi ajya kuza ajya gufatirwa mu rugo ajya uwo Mushayidi afungiye mu Rwanda Mushayidi mu gufungirwa mu Rwanda kwe ari muri Belgique na yarari muri Belgique siho yarari harya byagenze bite kugira ngo Mushayidi afundwe Mushayidi yavuye muri Belgique aza Tanzania bavuga ko ku buryo banamuregaga n'inyandiko mpimbano nawe niba bisa n'ibya Fidel Gakire nibyo tutazi nibyo tutarasobanukirwa uyu munsi turi muri analize nyinshi zishoboka kugira ngo Fidel Gakire abara ahangaha Mushayidi ageze muri Tanzania yamupashije Burundi kubera ko yabonaga ngo hari kigeze Tanzania n'u Rwanda byari bibanye neza Burundi n'u Rwanda byari bibanye neza ukaba wibaza impamvu uyu ngubu ibihugu byose duturanye dufitanye ibibazo kandi byaragiye bibahereza abantu
Burundi negereza rya sibwo batanze n'izwo batanze bambiture nde bari abashinjaga ingabire nabandi nabandi. Okay. Ageze muri Tanzania mushayidi rero byarangiye bamuhereje Burundi, Burundi nabwo butuye umuntu dubaza gusanga ari uwo mu Rwanda mushayidi bamuzana hano. Bamureze kimwe ibyo byandiko mpimbano guhungabanya umudendezo w'igihugu. Amacakubiri niba ari no guhakana ni ibintu byinshi cyane bareze mushayidi birangira bigendeye gute birangira dewa mushayidi bamukubise burundu ubu ngubu bari kuri burundu ku buryo asaba n'imbabazi yandika asaba yuko yakora aba liberation conditionnelle kuko itegamo n'amategeko mu gihe wakatiwe burundu burya n'imyaka icumi ugomba kuba libere ariko mushayidi ibyo ngibyo numva kuri n'urwandiko rwe rutajya rurenga umuryango bishatse kuvuga ko mushayidi kugira ngo abe yataha ariko byasaba yuko president ari Kagame ari umwibuka akamwibuka akavuga ati mushayidi mumubwire yandika asaba imbabazi nzamucyure kuko yasabye imbabazi akaba ari bwo yakiri barwa ariko yereza ntabwo yafa kwengo kwemera ibarwa ya Deo mushayidi mushayidi rero yaje gutyo narya ndi waje muri noza mwizo point ni ndera ndatekereza ari uwo bita ni wa mudamu ndera afungiye genocide ni ntamabyariro hari niba nibuka neza ntamabyariro nawe sinzi uwambwiye ko nawe bamukuye niba ari Zimbabwe niba ari Zambia niba ari gutyo nawe aza gutyo agera mu Rwanda ni munyibutse turaza kongera kwibukiranya undi ni Sankara Nsabimana Kariste Sankara nawe byagenze gute we niba bamukuye mu ibyo bihugu ibyo ngiye bakamuzana paka bamugejeje mu Rwanda we byagenze gute undi nawe ninde undi nawe ni Paul Rusesabagina nubwo bavuga ngo Paul Rusesabagina ngo yarizanye ngo bigenda gute na gute wa umupasiteri nati byaje kumushukashuka n'iki ariko twibuke yuko ministri w'ubutabera uriya ndiya mugabo wavuyeho wagiye kuba ambasaderi mu Bwongereza yavuze ati twewe twatanze indege ntabwo rero yatanze indege ku muntu batabiziranyeho cyangwa ku muntu wizanye batanze indege ndetse nziza cyane ni prive kandi n'uburyo yagezemo ko mwiyo ndege n'iki n'iki ati twakira umuntu nawe akaza nk'umunyacyubahiro aha rero ndi kwerekana ntuza zose zishoboka kuba yaba yageze aha ngaha zishoboka mwizo poe zose kuba yizanye bikagenda bite bya byo kuvuga ati byo kuba yumva nta kintu yishinja cyangwa se nta kibazo cyangwa se dinanga n'ubundi nta bintu nk'ibyo ngibyo kuba se yatembera muri Afrika agashikwa n'umuntu n'ibintu gutyo na gutyo bikarangira byagenze gute cyangwa se ariko ikintu ntarumva neza no kuba yashimutirwa mu butaka ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba yagezwe mu Rwanda ntago ndi kubyumva nahita Amerika twahita tuyica amazi twese twumva ko niba umuntu ashobora gushimutirwa muri Amerika n'igihugu nk'u Rwanda kikagira kandi icyo kintu cyaba kitabaye ikibazo gikomeye haba hariho imikoranire ikomeye cyane ariko tutirengagije yuko kw'ibi bihe tubona ko Amerika ifite ibintu byo kuvuga cyane ku Rwanda Amerika ubona ko no mu mivuganire y'u Rwanda iravuga ku Rwanda cyane mu buryo bukomeye eti murakora amakosa ya naya bamwe ati Amerika nta kintu gifasha u Rwanda ntaki ariko nanone tukagaruka ku bintu by'abazungu tukabitiraho attention umuzungu ashobora kudakorana nawe direct ariko akaba yagira icyo gufasha mu buryo direct rega abanyapolitiki tuba dutekereza tureba FMI ni cyo kigega ngo cyahaye inkunga Leta y'u Rwanda miliyoni 319 z'amadolari Amerika ya FMI icyo kigega mpuzamahanga rero ni cya FMI ntabwo uhuza atandukanyiriza kiriya kigega n'abanyamerika nubwo twukita ko ari ntuza ariko nta bantu ushobora kuba atari kuko bose bagifite imiryango bahuriyemo bishatse kuvuga ko Amerika wenda niba atari n'icyayo kiri mu bihugu by'i Burayi abafaransa nta mufaransa uzamutandukanyiriza n'umunyamerika bishatse kuvuga niba icyo kigega gishobora gufata amafaranga miliyoni 319 ingahe ngo niba ari ukurwanya ngo ihumana ry'ikibirere n'ibiki byose uretse ko ayo mafaranga njye ntajya mvuga ngo nubwo bavuga ngo bayafashije u Rwanda ariko ntabwo bizabura gutuma duhura n'ibibazo dukina duhangayika abanyarwanda bakennye n'ibiki n'ibiki menshi ni benshi amafaranga ni menshi cyane izo miliyoni ni miliyoni nyinshi cyane miliyari 100 zijya kungana ahubwo n'ingengo y'imari y'igihugu noneho rero mbwira ibyo bintu aya mafaranga yose mu gihugu gikennye cyangwa se n'ibindi byagombye ahubwo kuvamo imirimo myinshi cyane yaba ari uguha urubyiruko rukennye ruti twazanye ibintu bigira mugende mukore cyane murebe ahantu hari ibintu bihumanya ikirere murebe amashashana agende ari
mujye muyahakura muyashyira wenda mutwika birangire rimwe nubwo ikirere gihumana kugu ariko ni burubyiruko uzareba hari ubwo bizakorwa se bazabikora muri video tubaje babahereza twa dufaranga tungahe ko guhari umuhanda abantu batanabona mu buryo bumeze gutya na gutya ari byo rona navugaga nti Amerika ishobora kuta kwiyerurutsa mwubwo buryo bitewe n'inyungu iri kubona hano kavuga iti twebwe ngiyewe na FM nitugenda umujya umwe na nitugenda umujya umwe abanyamerika na Fransa tukagenda umujya umwe tukajya gufata position imwe kuri kiriya gihugu iki gihugu ntituzakibonaho inyungu n'iki ntituzakibonaho inyungu niduha abanyamerika na Fransa na nidufata ingingo imwe ku Rwanda tugafasha u Rwanda Kongo izatureba nabi ibiryo bya Kongo ntituzabona ibyo tubyegisubat Vomye ke niyo tutari gufasha u Rwanda dushobora no gushyira Amerika ishobora no kuyashyira muri FM wenda biranashoboka ari bya kwa gakaza yiswe ko kugira ngo u Rwanda rukomeze rugire gute bisaba ngo abanyarwanda nongere mbabwire kwibohoza kw'abanyarwanda ntago ari ibintu bivuga ngo umuzungu ntiyakora ibi ngibi ngo ntibyagenda gutya ahubwo ugomba kuba nawe ufite ayo makuru kandi nawe ufite ubuhirimbanyo bwo umuzungu ikintu nemeye aratsindwa sibyo FPR cyangwa se na ubutegetsi bwayo bakomeje kubasha uburyo bafata cyangwa se bagakanda abanyarwanda turi kugenda mutonoma baza bagumye bakagendana nyine kubera ko babona abantu batari hameze iyo kugira gute kuko ntabwo imikorere mibi ngenja mbona hano mu Rwanda cyangwa se imikorere mibi y'u Rwanda ngiye mbona mu iki gihugu ntabwo imikorere mibi ya FPR iriho si ukuvuga ko Amerika ntabwo yananiwe kubabwira n'ijambo rimwe gusa byonyine ibi ngenja bibabwira ibi bavuga ngo babwihamagaye ngo Kagame ngo babwira ngo ye mu Venezuela kuri na bamuhamagara ngo gutya abifite munuza mu bushobozi bo bavuga uravuga ngo kurayo mu Venezuela hariya barangiza kuvuga yamaze kuhava ari we yashyize koko ntago rero abantu barumva imbaraga z'abanyamerika cyangwa se iki ari byo tuvuga tuti bashobora kujijisha bitewe n'inyungu bafite mu karere bamwe bati abafaransa bakagenda bakasutena mu Rwanda ariko Amerika ikageza ku rundi ruhande Kongo murabona ko turi gushyiraho pressure ku Rwanda kugira ngo rukore ibingibi ntago rero nyiriranyita pressure ahubwo ni nka ntuza ni nka katalizeri cyo ku Rwanda urashyira pressure ku magambo ariko ku rundi Rwanda ugaca goshi ushyiraho katalizeri no kongera umuriro ngiye buriya ndababwiza ukuri yuko muri politique tuba tugomba kureba ibintu byinshi cyane tuba tugomba kureba ibikorwa tugomba kureba ibikorwa tukareba n'umusaruro w'ibyo byatanze buryo amagambo ntago yatanga umusaruro ahubwo reza action izo zitanga ibikorwa nibyo bitanga umusaruro kurusha uko wavuga uko ndumva ku report rusesa bagena bamaze igihe kinini bavuga Blinken aca muri Congo ahera ku kibazo cya M23 ya muri Congo aromoka mu Rwanda avuga ku icyo banavuga no ku cya processa bagena ariko pour le moment nta kigeze kivuga UN Security Council kugeza ugitora 117% itora ubu niyi gushyigikira Congo ijana ariko ibintu byageze gute ibintu byaje bishatse kuvuga ngo le peuple cyangwa se abaturage cyangwa se ibihugu nibyo byihesha agaciro ntago bizaheshwa n'umuntu we mwijye mwibuka ko turi muri politique yitwa politique y'ikinyoma bavuga ngo muri politique ngo nta mwanzi ngo muri politique ngo nta rukundo ngo muri politique ni inyungu inyungu aho bazibona rero naho bagira Jenkele Rwanda cyangwa se mu gihe abanyarwanda ba frappe bakora cyane bakubita mbega mu buryo bw'amahoro demokratike cyangwa se iki bakanyeganyeza mu buryo bugaragara FPR kugeza ubwo nayo rwose ijegajeganya kujegajega muri politike no iki ku buryo nayo baba babona bahita bareba ati uriya muntu uri ati bariya ntambaraga bafite reka dukurikira uyu nguyu kubera ko icyo baba mubonaho bamushakaho n'ubundi nicyo ni business zabo nibyo bazakora n'ibiki bigaterwa nuko bigenda tujya tugaruka ku bintu nanone uzarebe iyi kintu kibaye nko mu Rwanda cyangwa se muri Congo nka buriya nka Congo nka bariya abategetsi ba Congo cyangwa se uzumve nk'amagambo bavuga bakunda kuvuga ngo abategetsi ba Congo bavuze cyangwa se ibyo ku media zikunda ku mediatize Congo iri gushaka gukora ibi n'ibi ariko ku rundi ruhande abayirwanya cyangwa se nk'aye mu Venezuela kenshi cyakora ubu ngubu cyakorenda baravuze bati yisha abantu bigerera he na hehe na hehe ariko ikintu Congo ivuze media ubona ko ikoze gisa n'ikiganisha mu makosa Congo n'u Burundi
ikintu bakoze ubona ari ikintu gita cyihuta cyane kubera iki kubera media kubera itangazamakuru kubera iki kubera ariko uzarebe Uganda zo sinjye numva ntujya wumva Uganda ngo byagenze gutya kizabe sije yigaragabe ibyo ngibyo ntuzabyumva cyane nk'ikintu nkuko mu Burundi bavuga bati niba ari imbonera kure zakoze ibi nibi byagenze cyakora kuva u Rwanda rubanye neza n'u Burundi mwiyi minsi ubona ko u Burundi bufite agahenge ntago bukivugwa cyane ikintu nabonye iyo hariho umubano w'u Rwanda n'ibihugu runaka mbona haba hariho akantu cyane gashingiye ku kuri wa mubano ugasanga ntago bivugwa cyane ntekereza ko hari influence y'abanyarwanda cyane zose aribo bazi kudaramatiza ibintu cyangwa se gukwirakwiza ibintu cyane ku buryo ibintu bikomera twivugiraga rero ku izo dosiye z'abantu baburirwa irengero cyangwa se zaki ibyo twavuze kuri Gakire cyangwa se kuri Gakire ni ibitekerezo byacu cyangwa se uko tubibona bishoboka kuko tuza abanyarwanda cyangwa se uko abanyarwanda ibintu bigenda ariko nta bitavuze ko ari ihame ahubwo ni ibintu byanze bikunze mu byo navuze harimo kimwe kizagaragaramo muri rusange harimo kimwe kizagaragaramo kandi uko kikaba ukuri kikaba n'ihame ariko icyo twibaza cyane cyangwa se dukomeje kubwira abantu abaye yarashimutiwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika agaterurwayo koko mu buryo bugaragara akabashimutirwa hanze bakamuterura bakamujyana muri ambasade ku ngufu aho byabyumvikana burya ni kimwe nuko mu Rwanda banyubikira bamara kunyubikira bakankubita mu modoka bakanyirukankana ariko ngiye kubonana ngo n'abantu bo muri FPL nabigize ibanga nta muntu abibwiye ngo ngiye kubonana kanaka nagira ngo bagahita bafungira aho ngaho aho nta uzabimenye aho ngaho rero burya uba wijyanye icyo kintu tugombe tukimenye aho ngaho icyo nshaka kwerekana ni igiki nuko burya urugendo rwose wakora urwarirwo rwose hakagombye kubamo ikintu kiri clair iyo hatabaye umucyo mu bintu uri gukora mu Rwanda turimo mwibi bibazo turimo ndababwiza ukuri yuko uru rugamba turi kurwana ni urugamba rugomba umucyo niba uri kugenda gutya tudru ukavuga ngo ndagenda gutya nawe ubundi nuramuka ugiye gutya ukabura gauche ura droite ndakubwiza ukuri ni bya bintu mbabwire ngo ntawiruka inyuma y'udukwavu tubiri kamwe karagusiga iyo uri kutwirwa ngo twombe tureba kamwe gacana kandi agaca gutya wowe usiga rumeze gutya ugashiduka watanyutsemo kabiri ukabura nako kurikirana twose ukatubura ahubwo reba kamwe ukadugeho ukadudeho kirukanko mpaka ugafashe akandi nikacika ntikazamenye ibyo ari byo ahubwo uzagaruka nako wowe ntuzanabyita uzagumya wiruka kuri kandi ahubwo uvuga uti hano hari akaci hano ugaruke nako ugafata amatwi sibyo nibyo tugomba gukora ari byo rero mbwira abantu aho bari hose uwo ari wese n'umunyarwanda uwo ari wese burya niba uvuga ngo ngiye kunywera mu kabara kanaka niba uri ugomba kubwira umuntu uti ngiye kunywera mu kabara kanaka kuko muzanabiri bari ujya mu kabari akabanabera n'urugomo hanabera n'urugomo bagahita bagutwara imirya kubera ko nyine icyo kiriho cyo umuntu banamutwara ntibizanamenyekana ukajya kwirwa ushakisha mu Rwanda ukajya kuri polisi hariya Kacyiru bakakubwira ngo ntago baza umuntu aho ari nkaho bakubarije mu maburigade kandi nyuma ukazasanga aho afungiye mu maburigade kandi polisi ariyo ibakuriye urumva ukuntu aba ari ibibazo biba bitoroshye ntago rero twagombye kwicara ngo tugendere mu tuntu twinshi cyane ahubwo twagombye kureba politike turi kurwa niba kuko turi ku rugamba rwa politike icyo nemeye ngewe nahagazeho ahangaha rwose kuko biba ari n'igisebo kumva ngo umuntu n'uwo muri PS mbera kuri yagiye yaburiwe irengero ariko ngo yagiye ngo abo bakorana batabizi yaburiwe irengero kandi biturutse ku hantu yaba yaragiye cyangwa ku muntu yaba yaragiye wanabaza n'umugore we ati ntago nari nza hano ntago nza hano yagiye ariko bikaba bitagira igisebo kuri wowe mu gihe cyose baba bagufatiye ahantu bagahita bakuyora kwa kundi bagufatanye n'icyo bita gushimuta ariko bakubikiriye ahantu ariko ari wowe wagiyana ati ngiye kubonekana kanaka yari yitwaye gutyo muri ambasade kuko ambasade ikamufunga njyewe nongere mbabwire yaba yaramufunze
akagenda atarabwiye abantu atari ikintu ngiye kuvugana na ambasade. Ngiye muri ambasade kubera dokimizi n'izi zinizi. Sibyo? Nabyo ntekereza ko ryaba ari ikosa. Cyaba ari ikosa kuko abantu bazagumye bashakisha bati byagenze gutera gutya na gutya gutya na gutya, ariko wenda bishoboke ko uko numvise ninde wavuze ra ngo yashimuswe na ambasade y'u Rwanda barahwishije icyo kintu mbere yuko babivuga, ndetse nyuma yo kubivuga cyane mu Rwanda naho baza kuvuga bati Fidele Gakire ntabwo yashimuswe na ambasade, ntabwo yashimuswe n'icyo ari mu Rwanda, afungiye mu Rwanda. Niho ntekereza ko wenda ni nzabaza neza muzo no gushyiraho commentaire, ntabwo nikokana kumvise yuko bavuze ngo na ambasade y'u Rwanda yaba yaramushimuza, ngo icyo ntabashije gukurikira neza ntabone igihe nicyo bashobora kuvuga bati ambasade y'u Rwanda yashimuse Gakire gute, byagenze gute, yarijyanye yo bahita bamufungira, na byagenze gute mu buryo bumeze gute. Ariko ibikoze urumva ko niba yarabikozeho kikamushimuta yise mwirukankana yite muzana mu Rwanda, byarabaye uko ubitangaje ko yashi. Ariko sinumva tuvuga ngo niba yinjiye none akamara, ndumva kugira ngo babe babihe bamuheza burundu ari uko yakwinjira none nka saa nka mu gitondo, yamara kwinjira mu gitondo ugashiduka ugahamagara nka saa yine ukamubura saa tanu saa sita, aho ngaho wakagombye guhita utabaza inzego kuko umuntu wajyana akamara amasaha atatu ane ukaba utaramubona, keretse mwa mu masaha none baramutse bakuhise bazinga filime bageta muri izi ndege vuba vuba muzana mu Rwanda. Ariko waramutse bitangaje none ukabivuga ati ari umuntu uyihana kandi turi gukira ko ashimutiweyo, icyo gihe FBI yagomba guhita imukurayo. Aho none niwe wibaza ukuntu byaba byaramenyekanye ryari gihe yaba yarashimutiwe muri ambasade hariya hantu. Ari byo rero navuze nti wenda ushobora gutekereza yuko ashobora kujyayo yamara kwijyanayo bikagenda gutyo hakaba utwo tuntu, ushobora no kujya bakakubwira bati hari ikintu dushaka kugira ngo twumvikane, wa mwana wacu we barongoza cyane baragutereta ati wa mwana wacu ubona ko nta kibazo ufite mu Rwanda warakoraga ibintu bikagenda neza, reka tuganire n'iyo ministeri uvuga baguhaye hariya kugeza utagenda ngo uyibe ko ufite kiri muto wakora ibi n'ibi, ahubwo wari ukenewe byihutirwa i Kigali tega iyihuse. Icyo kintu rero ni ikintu kizagaragazwa na ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nako na Leta ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, niba uburyo yatezemo indege cyangwa se indege yamuzanye nuko yagize gute byagenze gute, iperereza ryawo ntekereza ko riba rikora. Keretse niba yari muri Amerika yaritwaga andi mazina wenda nk'umukongomani, ari nafite na nationalite y'abakongomani n'iki, akiyizira nabyo buriya bashobora no kureba trace ariko bagaheba bagasanga Fidele Gakire atari. Ariko nanone bashobora kureba mu mafoto yose yinjiye ku kibuga cy'indege keretse yaraje yifutse mu maso, bakavuga ati uyu muntu yahise igihe iki n'iki gutya na gutya, cyangwa se yakatishirije iti cyane wenda niba bafite amakamera areba ibintu byose. Ariko ukuri byanze bikunze, ukuri kucya uko byagenze kuri uriya mugabo kuri Gakire uko bizagenda kose kuzamenyekana, ntago bizatinda. Ariko icyo turi kwibazaho uyu munsi cyangwa se abantu bari kwibazaho nanone, no uburyo yageze mageragere atabanje kwerekwa nibura itangazamakuru byagenze gute, mu gihe umuntu ananywa n'inzoga bikagenda gute batikana kayanyweye inzoga yafashwe yasinze, bakatangaza nabwo ibice mu buryo butumvikana uburyo ngo yafashwe cyangwa se byagenze gute, ariko ntiberekane bati Fidele Gakire umunsi uyu yarafashwe kubera impamvu izi n'izi, ahubwo bakavuga bati wabaza umuntu ati yafungiwe yagejejwe ngo n'uruhe rukiko ati ntabwo nkubwiye ni hari ko bivuze ati urukiko rarumbariza iki, ahubwo icyo ngiyo mvugo ari ikintu isobanura kuko inkiko ziri mu Rwanda ntabwo niba kubaje bati rimwe guteranya na rimwe ni kabiri gatatu kongeraho kane ni karindwi nta kindi, nabwo kuvuga ngo wibaze iby'inkiko ntabyo azise ya kuvuga ati ndi wenda utazize yavuga ati ndivuze kureba neza urukiko rwamuzanye ariko nziko afungiye hariya, ariko avuga ati ngo iyo kuvuga ati ni rumwe mu rukiko ibyo ngibyo kwirwa, urumva ko atari nagereza ko atari imvugo yaba ari imvugo ira proprio cyangwa se imvugo yaba ari nziza ku icyo kintu. Gusa rero mbabwire ko tuganye ku musozo, tuzakomeza ku nibishoboka, ariko nibishoboka kimwe nuko wenda narize zaba arizo zaba zihagije muri ibyo ngibyo, ariko n'abafite icyo batekereza cyangwa se baba bafite andi makuru ahagije inshuti ze n'abaki nabo baza bakatubwira bati twebwe icyo tubizeho ni iki, bimeze gutya na gutya, byagenze gutya na gutya, turari dusanga utwara mubonye bari dusanga bize gutya, ariko
icyo necereza nanone nuko ubahagombye kuba ari abantu benshi bari kuvuga bati gakire yari ati twaramubonye mu Rwanda mu gihe runaka bayeho ko ari umuntu wizanye mu Rwanda keretse niba arizanye uwo munsi yamara kwizana akigeraho ngaho akigera bati ba ariko harimo quelque chose qui cloche rando da harimo ikintu cyihishe inyuma y'abiya bintu cyane cyane kandi tuzamenya byanze bikunze ahubwo icyo kintu no kumenya ngo ni ikintu kimeze gute nongere mbabwire yuko kuba angaje mu hariya hantu bitewe naho na politique niki kuri guverinoma bavuga kuriya nubwo harimo abagenda bavuga kenshi mu buryo bugaragara ati ariko se kuki baba ariwe bashimuta n'abashimute bamwemayire ntibashimute abandi bandi nabandi kubera icyo ariwe bahisemo Sadep simbizi birashoboka cyangwa uko bidashoboka kimwe nuko nawe neremereka kandi rema ivuye mu zindi nayo barindi ariko icyo ntago turi gushimangira uko gushimutwa cyangwa se iki ahubwo tuzareba neza twese tuzareba impande zose nitumara kureba impande zose kuko zibivuga uburyo bwinshi niba nabivuze gutyo nkanalize zanjye nuko ari nabandi nagiye haravuga ngo yarizanye yaravuga ngo yaratashye aravuga ngo yarashimuswe aravuga ngo yashimutwe muri Amerika aravuga ngo yaje kuri kiye fiance aravuga ngo yaje muri Afrika nubwo buryo bwose twagiye tubivugagamo natwe twashingiye kuki kuri analize zacu nibyo bitekerezo by'abantu ko bagenda bivuga ariko hari ukuri kuri mwibyo ngibyo kandi tuzagenda tumenya uko bizagenda bigenda ahubwo ikintu cyaba cyiza ntago ari ukwihisha ikinyoma kuri kwaba kuri mwibyo ngibyo kuko ukuguhisha ni ukugira gute no guhemukira abandi ahubwo twagombye kureba kuri nyako kuko mwibyo ngibyo kugira ngo bizabashe no gufasha abandi bizabashe gufasha n'umuntu wari wese bizabashe gufasha umuntu utekereza neza kugira ngo tuzabashe kugira ikintu twageraho twese dushyize hamwe kuko abaye uko yaraje mu buryo bwe yishakiye cyase mu buryo bwe byaba ari ukugira gute byaba ekereza ko waba yumva uko yashimuswe bita cyangwa zaba yarashwimuswe byaba ntibivugwe ukajya kuvuga uti yarizanye nabi byaba ari ukugoreka kukuri ko ibyaba byarabaye koko reka rero duharanira ukuri cyane cyane tore ko dushyira imbere kurusha uko twashyira imbere ikinyoma ikindi kandi ngana ku musozo nababwiye nuko mu byo turi gukora byose niba koko turi mu kuri tugomba kugendera mu kuri nta guca gusha droite kandi niba turi mu kuri turi kurwanya FPL mugomba kumenya ko kurwanya FPL atari ibintu byo kugira ntagaru gutera ntagaru kwiruka nka muntu abire sibyo ntanubwo ari kunywa amazi ahubwo ni ukumenya ngo niba duhanganye nayo turakora gute niba niba mfashe poison nizi ndabigenza gute ndabwira nde ngo ngiye hanaha nongere mbivuge ngo byarabaye koko akitanga cyangwa akajya kubonana n'umuntu bikarangira bigenze gutya yirengagije ibyabaye kuri usesa bagina n'abandi aho ngaho twaba opposition cyangwa se waba ari muri opposition yaba hakiriho ikibazo gikomeye cyane ariko nuko nguko reka no tugane ku musozo kandi tubashimire turi kurangiza umwaka kidera arafunze ari mageragere kuko nkuko babivuga tubifate gutyo niba ariho yaba ariho ari yaba atariho ari ibyo birabareba ikizima nuko bamufite sibyo ariko nanone tubwiye tuti tuzirikana abantu bafunze wakumva hari icyo babafasha wagira gute ni umwaka turi kurangiza kugira ngo nabo babashe gusoza umwaka neza ni mwizerwa Silva rero Perezida PES imbere kuri Kigali mu Rwanda mwaganiraga ku kiganiro cy'uyu munsi kandi babwira nimukomeze muryoherwe n'ibiganiro byacu ikiganiro ni ryari nagaruka.